None se ugiye? Ndamubwira ngiye gusenga. Uri umunyamasengesho? Ati tugeze imbere tugiye gutandukana, arambwira ngo wampaye nimero yawe se nanjye ukazanjyana gusenga. Ati ntaribi. Ndayimuha. Hashira icyumweru atarampamagara, ariko nkajya nguma murota nkavuga mana ka gasore keza koko kazampamagaye, nkifata najya kumuhamagara ngahita nkupa naramuhamagara, nkavuga mana abatarebeka baranyanze, kiriya cyuma nicyo cyantereta bikavamo. Ubwo ngiye kubona mbona arampamagaye, arambwira ngo ni umuntu ngo mwahuriye ngo mu modoka. Yo mpita numva umutima urashibutse, ndavuga ati ndatitira, ajya kumvugisha mu nda hagahinda imishyitsi ngiye kumusubiza. Avuga ati mana ndavuga gute se, nyine ndaniga ijwi gute nk'abakobwa, nyine nanjye mwemeze byibuze mu ijwi ryanjye. Ndarishakisha, turavugana umunsi wa mbere, uwa kabiri, arambwira ngo duhurire ahantu tuganire. Turahahurira, ambaza uwo ndi. Iyo twahuraga nahitaga nkwibwira, mbwa ati njye ntago nize, ntago ngira ababyeyi, nta butunzi ngira, nkakwibwira wese. Ubwo arambwira ati njye ntago ngenda gukunda. Nkajya numva ari nk'inzozi, ndavuga ati mana ndakanguka ryari izi nzozi ko numva ziteye ubwoba. Arambwira ati ndagukunda kandi ngukundira ubupfubyi bwawe, ndashaka kukugira umugore. Njyewe ati turasezeranaho, ndamubwira ati nta kibazo, namwibwiye wese. Iki gihe hari ku munsi wa kabiri mubonana. Yego. Akubwira ngo ndagukunda, ndagukunda kandi nguko, ariko yabanje kuza mbere yuko ambwira iryo jambo. Aza muri karitiye abaririza amakuru yanjye. Bamubwira ntabwo namubonye. Baramubwira nyine muri karitiye iyo uri umukobwa hari abakuvuga amabi n'abakuvuga meza. Icyakora umuntu w'Imana wa mukobwa we uzareba iki kiganiro, iyo aje ntago yita ku mabwire. Umuntu w'Imana iyo aje ntago yita ahantu uvuka, ntiyita ko muri kurira kuri parasitike, hoya abisitsa nk'uko Imana yabimutumye kubikora. Ubwo ngubwo twicaye nyine aho ngaho, amaze kubimbwira aransezera. Amaze kunsezera ahita arambwira ati none se mubayeho gute? Ndabimubwira. Maze kubimubwira ahita ampereza 45,000 byo guhaha. Niyo mafaranga menshi nari nkozeho kuva nabaho. Birumvikana. Niyo mafaranga menshi nari nkozeho. Ndangije ndataha numva ndi mu bicu, ndi kuvuga ati nkajya mpanga imishinga myinshi cyane, nkumva nanagura mu ikibanza, nkavuga ati 45 hasi aya mafaranga azashira, nkaga ngiye gukora stock y'ibintu byose bibaho. Ndagenda ndahaha, nongera mpaha inyama n'ubundi turarya. Tumaze kurya nkajya numva nahora mucisha muri ya karitiye, kuko abasore baneretaga bari abo muri karitiye. Yego, nkajya numva nahora mucisha. Yego, noneho byaje kurangira nyine dukundanye. Tumaze gukundana nawe tumaranye amezi 4, ajya kunyerekana iwabo. Anyerekanye iwabo, Imana irambwira ngo Jose, agahinda kawe ko kubengwa ndakarambiwe, uriya niwe mugabo wawe. Ntumbwiye ko batakubenze none. Ntago bambenze. Yego. Ubwo twagezeyo mabukwe arankunda, arishima, arambwira ati ikintu cyose umwana akuzaniye uracyakira, titambuka nawe ujye mu bana. Ndavuga atari koma ngo kandi guhera none ujye unyita mama wawe. Ndavuga ati nanjye ngiye guhamagara ijambo mama, ndarihamagara numva riremeye, nanjye muhamagara mama. Baramukazi banjye tujya tuganira, bakambwira ati Dema twajyaga tubona uri umwana wo mu bakire w'ingagari, tubona uri mwiza, nta naho twahera tukubera. Abandi bakonaga tunajyayo ikanzu nagiye nambaye ni sheri wari wayinguriye kugira ngo nze kuhanyurana gacyo, ibintu nk'ibyo. Yubahwe niwe kureba n'iki kiganiro, yubahwe ndagukunda, arabizi nyine. Niwe dadi, niwe mami, byose byanjye. Nukuri pe, nukuri natwe turamumwubashye, turamukunze. Nukuri n'umuntu uri kureba kino kiganiro, ahubwo uzambabarire tuzane tubwire abakobwa urebe ukuntu mfite umugabo mwiza. Jana nukuri mfite umugabo mwiza. Indaya zikora mu kabari, iyo yabonye nk'agafaranga kanjyana nko kunywa ahantu agafanta, arambaza ngo Jose ngo haduhaye ku muti mwana wakoresheje. Ntabwo ari umuti, narasenze.